Turashimimana cyane Janet rwose ndashaka kukuruhura cyane ntuzongere guharanira kujya mu ijuru ntabwo umwana ajya aharanira kujya iwabo njye numva abakristo bavuga nkavuga ngo se aba bantu umuntu azakora iki ngo baruhuke bikarume gusa asigaye binjoyinge kuba abana b'Imana buriya rero ari yo nakubwira ngo jyewe ngo ndamaranira kujya mu ijuru nkabone burya ntimukamaranire kujya mu ijuru wowe gusa ujye wicara hano ku isi winjoyinge kuba umwana w'Imana buriya reka ndashaka kubanza gukora uyu komantari kuko maze iminsi mbibona kimwe mu bibazo abakristo bagira ni ukuvunikira ubusa kabona umuntu arakubwira ngo ndimo ndamaranira kujya mu ijuru uruhuka Yesu yaraturuhuye burya ahubwo asigaye aratubwira ngo noneho ujye umaranira kumva uri umwana w'Imana kuko bigira imisaruro ibiri umusaruro wa mbere iyo umaze kubyumva bikakujyamo bitwara nk'umwana w'Imana nyine kera twajyaga turagira inka n'abandi bana noneho mama akatubwira ngo vareho shamba abwire mwibwe ngo nubwo turi abakene kurumva nyine yari umupfakazi papa yapfuye turi abana batoya mukuru wanjye yari afite imyaka 7 jyewe nari mfite 5 mushiki wanjye unkurikira yari afite 2 murumuna wanjye yari afite ukwezi kumwe noneho rero akatubwira ngo ubwo turimo gukura nyine ariko twatangiye kuragira inka akatubwira ngo twebwe ntimuzarebe yuko turi abakene ntituri abatindi uwo nzumva yacukuye ibijumba ngo nzamwibutse uwo ari we nzagukubita uruhuru kuve ku mubiri noneho nkura nzi yuko abantu bacukura ibijumba baba ari abatindi ko abantu babeshye uriya mu bintu bingora mu buzima bibaho no kubeshya bibamo kuko mama yahoraga atubwira ngo nuwo n'umuntu uvuga ikintu kimwe mu mwanya ukurikiyeho akavuga ikindi akagihindura ujye umenye ko ari umutindi so hari ibintu by'indangagaciro yadushyizemo ibintu by'abantu rero yakundaga iryo jambo ry'umutindi mwebwe umuntu nubona umuntu ubeshya aba ari umutindi nubona umuntu uriganya aba ari umutindi nubona umuntu ucukura umwana ucukura ibijumba aba ari umutindi mbese ku buryo mu mutwe wanjye nari nzi ko umuntu w'umutindi umutindi acukura ibijumba umutindi arabeshya umutindi nkajya mbona rero abantu bakora ibintu babone buriya bagomba kuba ari abatindi buriya nkubwire natwe kituza gukora ibyaha ntabwo ari ukugira ngo tuzajye mu ijuru nuko mu ijuru ari iwacu ariko mushobora kumva iyo sansi yariyo identite yacu niyo ituma tudakora ibyaha umuntu yakubwira ngo dukore ibyaha ngo tumva abajije vurema twebwe abana b'iwacu ntibakora bene ibyo ngibyo simple ngo ntituri abatindi ubwo rero wiruhukire rwose ntibizongere kukuvuna niwumva na satani akubwira ati ariko harana marana uvunika ujye umubwira uti satani simvunikira kujya iwacu mu ijuru ni iwacu iyo wabaye umwana w'imana wakiriye yesu nk'umucunguzi n'umwami wawe ushatse wajya ugenda gusa uvuga ngo ibyo rero hari ikintu kimwe nzi ningira gutya nkayirima nkagwa nzahita ngwa mu maboko y'imana mu ijuru byoroshye gutyo ahasigaye ukajya ugenda mu isi uvuga ngo ya ngiye hari ibintu ntakora abana b'iwacu ntibakora bene ibyo twe ntituri abatindi ntabwo turi abanyabyaha si byo kuzagafate kazakorohereza ubuzima buzoroha mwari mbabwira no burya kuba umukristo ni cyo kintu cyoroshye kibaho maze imyaka 30 ariko bimaze kuba myinshi ubu ni 33 33 nkizwa ngendana na Yesu rero uko nagiye ngendana na Yesu yagiye mbwira ati ariko we uruhuka ibyaha byawe narabyikoreye nta mpamvu yo kongera kubiteru sibyo icyo ugomba gukora ni iki ugendera imbere yanjye sibyo yoroshye gutyo iyo ugendana n'Imana ubu niyo najya aho batanze ukanshyira hagati y'amadayimoni aho abantu biberaho nk'amadayimoni najya nyabwira ni vurema mumbabarire jyewe ndi umwana w'Imana ibyo mukora simbikora nkamwira ntuzi ko byaba gutwara icyo ubikoze papa arandeba byoroshye gutyo buriya umunsi muzabyumva ubuzima buzoroha hari abantu mbona nanjye narihambiraga kera nkimara gukizwa narihambiraga nkanga kuramutsa abakobwa nkanga kujya kubasura n'abaje kunsura nkabicaza hanze ngo batazangusha mu byaha ugiye imana nkamwira ngo hambuka
ujye ugendera imbere yanjye umenye ko nkureba gusa aho uzajya hose umenye ngo ndakureba rero uzi ko namaze igihe nkiri umusore mfite imyaka mujya mwumva kenshi mbivuga hano ariko buriya muba mugira ngo ni ukubaganirira burya principe z'imana zoroshya ubuzima nuko abantu batabyumva kugenda ukamenya ngo hari ikintu kimwe najyaga ngenda mu nzira nkumva imana indi inyuma sibyo iyo umaze kwimenyereza ukajya wumva imana kuko buriya iyo uyishyize imbere yawe ukagenda uyikurikiye biroroha cyane kuyikwepa ngo ni wowe uyireba mu bitugu nawe uyikureba mu bitugu niyo utangiye kureba hatariho wumva ikureba neza narabyimenyereje mara imyaka namaze rurindo najyaga ngenda numva imana indeba mu byatwaye igihe gitoya numva kabisa nzigaye mfite freedom full ariko ubwo kari agaciyemo ntabwo ariyo nyigisho y'uyu munsi ntabwo twari twaseze nta nubwo narinzi ko ari Janet turi buyobore ubwo nuko gusa nagira ngo muruhure ujye ugenda gusa wishimira kuri umwana w'imana ibyo kujya mu ijuru mu byihorere muzajyayo tu nta nubwo no kuvuga ngo tuzajyayo kugahata urushwi wa munsi wakiriye Yesu burya muri package yawe kujya mu ijuru byarazanye umunsi wabaye umwana abana b'iwanjye kandi nduva n'abana bose ku isi niko bamera niyo yaba yakoze amakosa y'igihe kigeze arataha kandi akaza mu rugo siko bigenda aho mwavukiye siko byagendaga kereka bafite ababyeyi b'abatindi kandi Imana yacu yose umutindi yatubabariye tukiri abanyabyaha hari igihe umuntu akubwira ngo umuntu yigeze kumbwira ngo ariko Imana yakwishimira uturi umwangirikani na pu nuko utabizi kwanyishimiraga nkiri umunyabyaha se nkazwa ubu ngubu ndi umuporoso ukabona umuntu yihaye kuzana inyigisho ngo Imana ntishobora kukwishimira uri umuporoso kwanyishimiraga ndi umunyabyaha rero abantu batarasobanukirwa urukundo rw'Imana baravunika bakaza ukabona ari tugatuka ngo Imana imukunde Imana ikubwira ngo ruhuka nagukunze ukiri mubi nta nkanzwe wawe mwizaho sibyo umuntu nakubaza ntukamubwire ngo ndimo nagerageza kuba umurokore uri umurokore ushyiraho akadomo ntabwo tubigerageza wari wagerageza kuba umukobwa wavutse uri umukobwa uri we so iyo wavutse uri umwana w'imana ntabwo ugerageza kuba umwana w'imana ahubwo witwara nk'umwana w'imana rimwe na rimwe ukumva amajwi ya satani aguhamagara cyangwa rimwe na rimwe kubera ko muri twe habamo na cya kamere kumva kirimo kiratona umugabo ugatereka kamere vurema ntabwo wibuka ko aho navuyeyo nakiriyo byoroshye gutyo ntuzongere kugerageza kuba umurokore uri we ntabwo ushobora kugerageza kuvuka ubwa kabiri uravuka byakwanga imana igatera teobali siko abaganga babigenza iyo umwana yanze kuvuka vuba atera teobali byakwanga bagakora cesarienne iyo wamaze kuvuka uri umwana finished ahasigaye gukora iki niba hari umuntu uvuka asa nabi ni uruhinja ruvuka rusa neza mada ntabwo wabyaye nundi rero kubwire urya gahinja gasa nabi uretse nyina wakabyaye agahinja kavuka kariho ibintu byinshi by'imyanda agahinja kavutse gasa neza ku buryo bagaterura ntibanze kukuhagira wakabonye hehe Imana iradufata tukaza dusa nabi kadushyira mu maraso ya Yesu ikatwoza yarangiza ikatwambika kandi twarangiza tukajya dukora bya bindi mpinja zikora kugeza igihe tuzakura tukamera neza si ibyo ngibyo ko bimeze se burya Imana yacu nayo ni umubyeyi mujye muhambuka mumenye ngo icyo nzi ni kimwe ubwo nakiriye Yesu umucunguzi n'umwami ndi umwana w'Imana bisigaye Imana izabitunganya so ubu twagarutse muri Bible study reka twihute mve mu nzenya n'ibindi ariko buriya ni isomo rikomeye cyane kuko iyo umaze kuryumva byoroshya ubuzima ngira ngo hari igihe tuzagaruka inyuma kuri basics dufasha abakristo kumva kuba umwana w'Imana icyo ari cyo no kugenda uri proud yo kuba umwana w'Imana uri confident kuri umwana w'Imana uri confident ku ijuru ari iwanyu nta gushidikanya iyo umaze kubifata birakorohera kurwana na satani umwana utazi wabo baramuyobya iyo umwana atazi wabo baramuyobya ariko umwana uzi wabo ntushobora kumubwira ngo yewe umwana ngo ngwino tujyane iwanyu ariko arahoya oya iyo nzira ntabwo ari iyi wacu biroroha cyane
ariko ibyo tuzabireba ikindi gihe ntabwo biri muri gahunda y'uyu munsi tugiye gutangira kwiga igitabo kimwe mu bitabo byo muri Bibiliya byoroshye kubyumva ariko sinzi uko navuga cyoroha kucyumva kuko iyo bisoma nta kintu kirimo kigoranye na ya mashusho ajimije nta yarimo ariko gitera ubwoba cyenda gusa n'ibyahishuwe muri iyi minsi tugiye kwiga igitabo cya Yoweli kuki natoranijemo igitabo cya Yoweli nuko mu bahanuzi bo mu isezerano rishya turimo turi hagati ya Pasika na Asansiyo tuba tugana kuri Pantekote amagambo yo muri Yoweli niyagaruka kenshi iyo barimo kuvuga kubizanye kubijyanye no kuza k'umwuka wera kubera iki kubera ko ahandi hose batwereka umwuka wera aza ku bayobozi batandukanye Imana yakoreshaga ariko muri Yoweli niho Imana itanga isezerano ikavuga ngo mu minsi ya nyuma nzasuka umwuka wanjye ku bafite ubuzima bose icyo tugiye gukora rero turabanza dusoma icyo gitabo kugira ngo nze kubabwira ibindi ariko mwacyumvise igitabo cy'umuhanuzi Yoweli mwahageze ni ku ipaji ya 845 mu bafite Bibiliya izi ngizi zo za 93 aravuga ngo ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yoweli mwene Petuweli mwabasaza mwe nimwumve ibi kandi mutege amatwi abatuye mu gihugu mwese mbese hari bimeze nk'ibi byabaye mu gihe cyanyu cyangwa mu gihe cya baso mubitekerereza abana banyu kandi abantu banyu bazabitekerereza abana babo nabo bazabitekerereze abuzukuruza ibyashigajwe n'uburima byariwe n'inzige kandi byashigajwe n'inzige byariwe na kagungu n'ibyashigajwe na kagungu byariwe n'ubuzukira nimukanguke mwabasinzi mwe murire namwe banywa ibinzoga mucuru mu burogo muririre vini ryoshye kuko muyiciweho mu kanwa kanyu kuko ubwoko bukomeye kandi butabarika buteye igihugu cyanjye amenyo yabwo ni nk'imikaka y'intare kandi bafite ibijigo nk'iby'intare y'imfizi bwononye uruzabiru rwanjye n'umutini wanjye bwarawushishuye urawukokora rwose urawutema amashami yawo ahinduka umweru boroga nk'umwari wambaye ikigunira kuko yapfushije umugabo w'ubugeni bwe ituro ry'ifu n'ituro ry'ibyo kunywa byaciwe mu nzu y'Uwiteka abatambyi bakorera Uwiteka baraboroga imirima yononwe igihugu kirirabuye kuko imyaka yangijwe na vino y'umuhama yakamye kandi amavuta ya Elayo yabuze ni mu mwarwe mwabahinzi mwe namwe abahingira inzabibu ni mu boroge muriringano na sayiri kuko imyaka yo mu mirima irumbye uruzabibu rugumye kandi umutini warabye umukomamanga n'imikindo nayo n'ibiti by'amapera ndetse n'ibiti byose byo mu mirima byumye kandi umunezero ushira mu bantu mwabatangimwe mwambara ibigunira murire namwe abakora ku gicaniro mu buroge nimuze mukeshe ijoro mwambaye ibigunira mwabakorera Imana yanjye mwe kuko ituro ry'ifu n'ituro ry'ibyo kunywa byaciwe mu nzu y'Imana yanyu mutegeke kwiyiriza ubusa muhamagara iteraniro ryera muteranye abakuru n'abatuye mu gihugu bose baze ku rusengero rw'Uwiteka Imana yanyu mutakira Uwiteka tubonye ishyano kuko umunsi w'Uwiteka ugeze hafi uzaza ari uwo kurimbura kuvuye kwishobora byose mbese ibyo kurya ntibyaduciriwe imbere tubireba umunezero no kwishima bigashira mu nzu y'Imana yacu imbuto zumiye mu mayogi ibigega birimo ubusa ibigonyi byarasenyutse kuko imyaka yumye yemwe nimwumve ko amatungo aboroga amashyo y'inka yananiwe kuko yabuze ubwatsi imikumbi y'intama yanyukiwe ayiwe Uwiteka ni wowe ntakira kuko umuriro watsembyeho ibyanya byo mu butayu kandi birimo iby'umuriro byatwitse ibiti byose byo ku misozi ndetse inyamaswa zo mu ishyamba nazo zirakwifuza kuko imigezi y'amazi yakamye kandi umuriro watsembyeho ibyanya byo mu butayu nimuvugirize impande Siyoni muvugirize induru ku misozi wanjye wera abatuye mu gihugu bose bahinda umushyitsi kuko umunsi w'Uwiteka uje ugeze hafi umunsi w'umwijima n'icuraburindi umunsi w'icu byarokokoma n'ibihu
umuseke utambikira mu mpinga y'imisozi uko umuseke utambikira mu mpinga y'imisozi niko ubwoko bukomeye kandi bufite imbaraga bwadutse ntabwo igeze kuboneka umeze nkabwo kandi hanyuma yabwo ntabwo uzaboneka ndetse no kumugeza mu bihe byinshi buzakurikiraho umuriro akongora imbere yabwo kandi nyuma yabwo ibirimo iby'umuriro biragurumana imbere yabwo igihugu kimeze nka yangubyi yo muri Edeni inyuma yabwo ni amatongo masa nta cyaburokoye ubarebye abona basa n'amafarasi kandi birukanka nk'abagendera ku mafarasi gusimbuka kwabo kumeze nko guhurura kw'amagare y'intambara ari mu mpinga z'imisozi nko kugurumana kw'ibirimo iby'umuriro bikongora ibishakashaka nk'ubwoko bukomeye iyo bagambwe mu ntambara imbere yabo abantu bamarwa n'ubwoba mu maso habo bose agasuherwa bihuta nk'intwari burira inkike nk'abarwanyi umuntu wese aromboreza imbere ye ntabwo baca iruhande kandi nta uca ku wundi umuntu wese aromboreza mu nzira ye batwaranira mu macumu kandi nta uteshuka inzira basimbukira umudugudu bakiruka ku nkike z'amabuye bakurira amazu bakamenera mu madirishya nk'abanyazi imbere yabo isiratigita ijuru rigahinda izuba rikazima n'ukwezi rukwijima kandi n'inyenyeri zikareka kumurika Uwiteka arangurira ijwi imbere y'ingabo ze urugerero rwe ni runini cyane uwo usohoza ijambo rye arakomeye kandi umunsi w'Uwiteka ni mukuru uteye ubwoba cyane ninde wabasha kuwihanganira Uwiteka aravuga ati ariko n'ubu nimungarukire n'imitima yanyu yose mwiyirize ubusa murire mu buroge imitima yanyu aba ariyo mutanyura mureke imyenda yanyu muhindukirire Uwiteka Imana yanyu kuko igira impuhwe yuzuwe n'imbabazi ntihutira kurakara ahubwo ihorana ibambe ryinshi kandi yitangira kuzana ikibi yitangira kuzana ikibi ninde uzi ko itazaduhindukirira ikigarura bibasigira umugisha mubone uko muturu Uwiteka Imana yanyu amaturo y'ifu n'ay'ibinyobwa muvugirize impande Siyoni mutegeke kwiriza ubusa mugira iteraniro ryera muteranya abantu mwezi iteraniro muteranya abakuru n'abana n'abakiri ku ibere umukwe nasohoke mu nzu ye n'umugeni mu nzu yarongorewemo abatambyi bakorera Uwiteka nibariri hagati y'umuryango n'urusengero urusengero n'igicaniro maze bavuge bati Uwiteka we kiza ubwoko bwawe ntureke umwandu wawe bashinyagurirwa kandi ngo bategekewe n'abanyamahanga niki gituma duhinyurwa mu banyamahanga bati Imana yabiri hehe maze Uwiteka agirira igihugu cye ishyaka ababarira ubwoko bwe nuko Uwiteka asubiza ubwoko bwe ati dore ngiye kuboherereza ingano na vino n'amavuta yarari bahaze kandi sizongera kubakoza isoni muri abo banyamahanga ahubwo ingabo zikasikaze nzazishyira kure yanyu nzirukane nzigeze mu gihugu kitera kandi kirimo ubusa iz'imbere zigwe mu nyanja y'iburasirazuba iz'inyuma zigwe mu nyanja y'iburengerazuba kandi kunuka kwazo kuzazamuka kandi umunuko wo kubara kwazo uzazamuka kuko zakabije gukora ibikomeye ntutinye wasiwe nezerwa kandi wishime kuko Uwiteka akoze ibikomeye ntimutinye mwa nyamaswa zo mu ishyamba mwe kuko ubwatsi bwo mu butayu bumeze nk'ibiti byeze imbuto zabyo umutini n'umuzabibu byeze cyane noneho munezerwe bantu b'i Siyoni mwe mwishimire Uwiteka Imana yanyu kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye kandi ibavubiye imvura y'umuhindo niyitumba nk'ubwa mbere imbuga zizadendezwamo ingano kandi mivuri zuzura vino n'amavuta ya Elayo isesekare nzabashumbusha imyaka inzige zariye niyariwe n'uburima n'ubuzukira n'akagungu zangabo zanjye zikomeye nabateje kandi muzarya muhaye muhimbaze izina ry'Uwiteka Imana yanyu kuko yabakoreye ibitangaza kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi muzamenya yuko ndi mu Isirayeli kandi ari Uwiteka Imana yanyu nta yindi baho n'ukuri ubwoko bwanjye ntibuzongera gukozwa isoni ukundi hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura abakambwe banyu bazarota n'abasore banyu bazerekwa ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasukira ku mwuka wanjye muri iyo minsi nzashyira amahano mu ijuru no mu isi amaraso n'umuriro n'umwotsi ucumba izuba rizahinduka umwijima n'ukwezi kuzahinduka amaraso uwo munsi mukuru w'Uwiteka uteye ubwoba utaraza kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa kuko Isiyoni ni Yerusalemu hazaba barokotse nk'uko Uwiteka yabivuze kandi mu barokotse hazabamo abo Uwiteka azahamagara nuko dore muri iyo minsi no muri icyo gihe
ubwo nzagarura abajyanywe ari imbohe mu Buyuda n'i Yerusalemu, nzateranya amahanga yose nyamanure mu gikombe cya Yehoshafati, niho nzabaciraho urubanza rw'ubwoko bwanjye, ari bwo mwandu wanjye Isirayeli, abo batatanije mu mahanga bakigabanya igihugu cyanjye, kandi bafindiye ubwoko bwanjye bagurana umuhungu maraya n'umukobwa bamugurana inzoga kugira ngo babone ibyo kunywa. Namwe Tiro ni Sidoni n'abatuye aherekeye Ubufilisitiya duhuriye he? Mbese murashaka kunyitura ibyo nabagiriye? Niba mushaka kunyitura, nzabagarurira inyiturano yanyu vuba n'ingoga ijye ku mitwe yanyu, kuko mwatwaye ifeza yanjye n'izahabu yanjye mukajyana mu nsengero zanyu ibintu byanjye byiza by'igikundiro, kandi abana b'i Buyuda n'ab'i Yerusalemu mwabaguze n'Abagiriki kugira ngo mubajyane kure y'igihugu cyabo. Dore nzabagarura mbavane mu bihugu mwabaguriyemo, kandi nzabitura inyiturano zijye ku mitwe yanyu, kandi abahungu banyu n'abakobwa banyu nzabagurira ab'i Yuda, nabo bazabagurira ab'i Sheba ubwoko bwa kure, kuko Uwiteka ari bubivuze. Nimwamamaze ibi mu mahanga, mwitegure intambara, muhagurutse intwari, abarwanyi bose bigire hafi bazamuke. Amasuka yanyu muyacuremo inkota, n'imihoro yanyu muyicuremo amacumu, n'umunyentege nke nawe ahige ko ari intwari. Nimubanguke muze abo mu mahanga y'impande zose, mwe muteranire hamwe, Uwiteka ugabe intwari zawe zimanuke. Abanyamahanga nibahaguruke bazamuke bajye mu gikombe cya Yehoshafati, kuko ariho nzacira, nzicara nkacira imanza amahanga yo mu mpande zose. Muzane imihoro kuko ibisarurwa byeze, nimuze mwenge kuko umuvure wuzuye n'ibibindi bisendereye. Erega ibibi byabo ni byinshi. Dore inteko nyinshi ziri mu gikombe cyo guciramo imanza, kuko umunsi w'Uwiteka wo guciramo iteka mu gikombe cy'imanza uri hafi. Izuba rirazimye n'ukwezi kurijimye, n'inyenyeri ziretse kumurika. Uwiteka zivuga ari Siyoni, arangurira ijwi ari Yerusalemu, ijuru n'isi bizatigita, ariko Uwiteka azabera ubwoko bwe ubuhungiro, abera Abisirayeli igihome. Ubwo muzamenya yuko ndi Uwiteka Imana yanyu, mbi Siyoni ku musozi wanjye wera. Icyo gihe Yerusalemu hazaba hera, kandi nta bagenzi bazongera kuhanyura ukundi. Uwo munsi imisozi izatobokamo vino iryoshye, kandi amata azatemba ava mu misozi, n'imigezi yose y'i Buyuda izuzuramo amazi, isoko izatoboka mu rusengero rw'Uwiteka itembere mu gikombe cy'ishitimu. Egiputa hazaba amatongo masa, na Edomu hazaba ikidaturwa kirimo ubusa, bazize inabi bagiriye Abayuda, kuko mu gihugu cyabo bashesha amaraso atariho urubanza. Ariko i Buyuda hazahoraho iteka, n'i Yerusalemu ibihe byose, kandi nzeza amaraso yabo ntari nejeje, kuko Uwiteka ab'i Siyoni. Amen. Iki nicyo gitabo tugiye kumara iminsi twiga, icy'umuhanuzi utazwi cyane witwa Yoweli, ari kuvugwa cyane muri Bibiliya nk'uko tuzabibona. Uko tuzagenda twiga ibice bitandukanye, tuzagenda tumubona. Reka rero dutangire turebe nk'uko dusanzwe tubikora iyo tugiye kwiga igitabo runaka, igitabo cya Yoweli. Icya mbere turareba umwanditsi w'igitabo, icya kabiri tugerageze kumenya igihe cye, icya gatatu turebe ubutumwa atanga, icya kane turebe ubutumwa bw'iki gitabo. So icya mbere, umwanditsi w'igitabo. Ubundi iyo witegereje muri Bibiliya, abahanuzi bandi benshi tumenya neza igihe babereyeho, kuko barakitubwira. Iyo usomye muri Yesaya, ugasoma muri Yeremiya, ugasoma muri Ezekiyeli, bagenda bavuga ngo Yesaya yahanuye mu gihe iki n'iki iki n'iki gihe ku mwami uyu n'uyu. Uyu Yoweli ibye biratangaje, kubera ko icya mbere ntatubwira aho yakomokaga. Icyo tuzi ni uko agomba kuba yarahanuriraga ubwoko bwa Isirayeli y'amajyepfo, bwitwaga Yuda, kuko ibyo ahanura byose bigaruka kuri Yerusalemu. Icyo ni cyo abahanga bahera bavuga ngo agomba kuba yarahanuraga ari mu bwami bw'amajyepfo. Icyo tumuziho ni uko se yitwaga Petuweli. Ntabwo tuzi imyaka yabayeho, ntabwo tuzi igihe yakoreye, nta nubwo tuzi abami yahanuriyeho. Ariko abahanga buriya
Mujya mwumva mbivuga hano kenshi buriya iyo uyu muntu wiga teoloji itagufashije gukunda Bibiliya ishobora kugutera kuyihararuka. Kubera yuko buriya muri teoloji ikintu cya mbere bakora ni ugushaka ibimenyetso bagaspekira baka n'ibidahari bakabikwereka ko bihari. Yoweri rero abahanga bavuga ko yabarahanuye hagati y'umwaka wa 835 na 796 mbere ya Kristo. Murabizi neza abize amateka iyugana ibyabaye mbere ya Kristo bigenda bisubira inyuma. Barakubwira ngo muri 800 mbere yo kuvuka kwa Kristo. Wakwigira hino bikaba muri 700 mbere yo kuvuka kwa Kristo. Aho twebwe tubara tuvuga ngo igihumbi 700 oya wende 1950 tukazavuga ngo 1980 2017 niho tugeze. Iyo ari mbere ya Kristo umubare munini ni ubanza umutoyo ugakurikira. Murimo murabyumva kubera yuko bameze nk'abasubira inyuma. Uko ugenda wegera Kristo imibare iragabanuka. Niyo mpamvu rero bavuga ngo we hanuye hagati ya 835 na 796 mbere ya Kristo. Murumva bisobanutse? Hagati ya 835 na 796 mbere ya Kristo mu bwami bw'amajyepfo. Noneho aba bahanga cyane kurushaho iki gitabo bakagishyira hagati ya 835 ubwo nari ngiye gukora muri ya sistemu tugenderamo. So hagati ya 835 na 830 kubera iki? Baravuga ngo impamvu Yoweri atashyizemo umwami yahanuriragaho nuko hari igihe ubwami bwa Isirayeli bwa Yuda y'amajyepfo haje umwamikazi witwaga Ataliya. Ataliya yica abana b'umwami amara imyaka igera kuri 5 ayobora Yuda. Ariko icyo gihe ubwo ni ukuvuga ngo aferi zose z'ubwoko bwa Isirayeli zacungwaga n'abatambyi n'abarewi. Niyo mpamvu ubona hano aho kugira ngo babwire umwami babwira abatambyi. Ariko icyo gihe mujya mu bureba ibintu byo muri Bibiliya nabyo birashimije kuko n'abayanditse bari abantu. Nta hantu uzabona iyo barondora abami ba Isirayeli Ataliya ntibajya bamubara nk'umwami. Icya mbere kuko ntabwo yari umwana w'umwami ariko w'umunyamahanga warongowe n'umwami wa Isirayeli. Ariko kubera ko yari umugore ntabwo bamwemera nk'umwami, cyane cyane yuko n'ubwami yari yabubonye yisha abana b'umwami. Kugira ngo wenda mubyumve neza ni kuvuga kuko turimo turiga Bibiliya, ufate mu ngoma abami ba kabiri mu bami ba kabiri kuko abahanga benshi bemeza yuko biranasobanuka kubera yuko Yoweri yandika agomba kuba ntabwo yari muri mudu nziza. Muri Isirayeli hari habaye amahano akomeye cyane. Mwageze ingoma ya 2:11 abami ba kabiri. Iki gihe wenda bakunda gusoma Bibiliya murabizi umugabo witwa Yehu Imana yari yamutumye kurimbura inzu ya Ahabu. Ahabu ngira ngo bizajya bibatera amatsiko yo gusoma Bibiliya cyane. Yari yararongoye umugore w'umunyamahanga kazi w'Isidoni witwaga Yezebeli. Noneho Yezebeli araza yica umuryango witwa Naboti. Ngira ngo iyo nkuru murayibuka. Naboti Ahabu yamubwiye ati urabona turaturanye mpiyisambu yawe nyikoremo akarima k'igikoni. Muri Bibiliya baravuga ngo nyigiremo igihambo cy'inzo cy'imboga. Naboti aramubwira ati ibyo ntibikaba, amategeko ya Mose adutegeka kutagurisha gakondo
y'abakurambere. Ahabu kubera ko yari abizi arataha ajya mu rugo ariko ngo yanga kurya. Iyo ari giye mureba Ahabu umuntu w'umugabo wanze kurya ngo nuko umuturanye mwimye umurima we buri ariho abagabo bitwara nk'abana. Nabwiye Naboti ngo ngurishe uruzabibu rwaranga none sinshaka kurya. Umuntu w'umugabo yanga kurya. Umva ibyo Naboti yamubwiraga yaranabyumvise arabisobanukirwa ariko arataha ngo bamugaburiye yanga kurya ariko bitaragenda ajya mu buriri araryama. Ubwo araza Sheri byakugendekeye bite ko ndeba udashaka kurya ese shusho mutekeraga potaje se? Ntabwo ndi burye. Naboti yanyimye uruzabibu rwe ngo ndukoremo akarima k'igikoni. Ihorere mwana wanjye. Ibyo vurema nibyo bikubujije kurya? Haguru kurya ibyo ngibyo bimparire. Jezebeli aragenda afata kashe ya leta yandika ibaruwa ayoherereza meya w'umujyi aho Naboti yari atuye i Samariya n'abakuru bandi bamwungirije ubwo ni nk'aba executive. Aravuga ati muteranye amasengesho, muhamagara amasengesho, mwiyiriza ubusa, mushake abagabo b'ibigoryi bashinje Naboti ko yatutse Imana na Mose, mumutera amabuye apfe n'umuryango we wose. Barabikora, barangije bamutumaho baramubwira ati Naboti yapfuye n'umuryango we. Jezebeli aragenda, enda peti enda Sheri enda shushu genda uge noneho mu ruzabibu rwa Naboti kuko Naboti yapfuye. Stupidoma nk'ikigoryi. Ahabu aragenda ajya mu ruzabibu rwa Naboti kuruzungura. Eliya araza, sinzi aho yaturutse, aza nk'inkuba, araza turazunguye rero wishe Naboti n'umuryango we, noneho umurima urawufasha ugiye kuwugira akarima k'igikoni. Ataho imbwa zarigatiye amaraso ya Naboti n'abana be, niuze zarigatira amaraso yawe kandi n'uriya mugore wawe Jezebeli we nta nubwo azabona icyo wahamba. Iki gice rero uko byagenze, uwitwa Yehu Imana yaramwimisira amubwira ngo ugende urimbure inzu ya Ahabu yose. Ariko kubera ko uyu Ataliya yari mwene wabo wabangaba ba Ahabu, Ataliya umuhungu we witwaga Ahaziya uwo munsi yari yagiye gusura mwene wabo nyine, kuko Yehu ajya kwica abo mu nzu ya Ahabu, umwami wayoboraga Isirayeli icyo gihe, Isirayeli y'amajyaruguru. Arije mbibabwira nkabona rwose murabyumva, kubera ko iyo witiza amateka ya Isirayeli ngo umenye ngo ubwami bw'amajyaruguru n'ubwami bw'amajyepfo, Isirayeli yari yacitsemo kabiri, sibyo? So ba Ahabu yayoboraga imiryango 10 y'amajyaruguru. Ariko kugira ngo uzumve iyi nkuru ni ukubanza ukumva context. Igihe Yoweli yandikaga ni muri icyo gihe cy'igihu kimeze nabi mu majyaruguru no mu majyepfo. Murimo murankurikira neza? Kubera ko icyo gihe Yehu yaragiye yica uwitwaga Yehoramu. Yehoramu yari umuhungu wa Ahabu. Ahabu yari yaraguye mu ntambara, Jezebeli akiriho. Hanyuma Yehu araza yica Yehoramu wari umwami w'amajyaruguru, ariko kubera ko na Ahazi yari yaje kumusura nawe aramwica. Noneho abishe bombi, urumva umwami w'amajyepfo yaje gusura uw'amajyaruguru, bibera rimwe bombi yeho arabica. Amaze kubica rero, umva amahano yari yabaye muri icyo gihe uyu muhanuzi yandika. Igice cya 11 ubwo noneho murahageze mwumvise context. Ataliya nyina wa Ahaziya, wa wundi wapfanye na Yehoramu, Ataliya nyina wa Ahaziya abonye ko umwana wapfuye arahaguruka arimbura urubyaro rw'umwami rwose. Abuzukuru be bose arabatsemba nk'ingurube yashonje karya ibyana byayo, urya ipigi yashonje ibyana ujya ubyigiza hirya, ibyadukamo ikabirya kabigira ranche. Uyu nawe yabonye umuhungu wapfuye na musaza we w'amajyaruguru apfuye yirara mu buzukuru be arabatsemba, arangije yigira umwami.
arimbura urubyaro rw'umwami rwose. Ariko Yehosheba umukobwa w'umwami Yoramu mushiki wa Ahaziya ajyana Yowasi mwene Ahaziya aramwiba amukura mu bana b'umwami bicwaga amujyanana n'umurezi we abashyira mu cyumba kirarwamo bamuhisha Atariya ntiyicwa. Nuko abana nawe imyaka itandatu ahishwe mu nzu y'Uwiteka ubwo Atariya niwe wari ku ngoma muri icyo gihugu. So iyi periode Yoweli yanditsemo ni kuri ingoma ya Atariya, niko abahanga babihamya. Kubera impamvu ebyiri, impamvu ya mbere ni icyo gicu cy'umwijima cyari kibuditse hejuru y'ubwami bwa Isirayeli. Niyo mpamvu avuga kuri uze ngira ngo mwabyumvise tubisoma wumva ni igitabo kirimo amasezerano meza y'umwuka wera ariko ibindi bisigaye. Ni igihe cy'umwijima nka genocide twabayemo muri 1994. By the way, nituhagera nzabereka za paraleli buryo ibintu by'Imana bikora kimwe. Indirimbo zaririmbwaga mu gihe cya genocide zabaga zivanzemo ibyiringiro, bamwe hirya barimo tubatsembatsembe, abandi barimo kuvuga ngo mwami Imana yacu waraturinze. Iriya ndirimbo nibwo yahimbwe, by the way. Ubwa mbere numvise iriya ndirimbo mwami Imana waraturinze twari mu nkambi byumba. Usanga rero rimwe na rimwe iyo abahanuzi bandika mu gihe runaka kugira ngo uzabyumve nuko wanze ukumva igicu cyari kibatwikiriye igihe bandikaga. Muri iki gihe Atariya yamaze imyaka itandatu ayobora, bavuga ko ari cyo gihe Yoweli yanditse ubu butumwa bwiza. I mean iki gitabo cye. Impamvu babivuga icya mbere nuko icyo gihe nta hantu ubona bavugamo umwami, kuko Isirayeli nta mwami yari ifite. Icya kabiri gituma babivuga gutyo nuko usanga Yoweli yandika inyandiko ye, imyandikire y'uru rwandiko ntabwo isa n'abanditsi bo mu gihe kiganisha ku bunyage nka ba Yeremiya, ba Ezekiyeli buryo banditse bari mu bunyage, ba Daniyeli banditse bari mu bunyage. Ngira ngo rimwe nzabaha tablo y'ukuntu bari abahanuzi bose bagiye bakurikirana, kubera yuko hari abahanuzi banditse mbere cyane nka ba Yesaya ubunyage butari bwaza uretse ko nabo babuhanura, ariko hakabona abandi bahanuzi banditse baburi hafi nka Yeremiya we ni nabyo yahanuraga gusa. Ezekiyeli we yabaga mu bunyagano, yahanuye ari mu bunyagano. Daniyeli yahanuye ari mu bunyagano. Hari n'abandi banditse nyuma bavuye mu bunyagano nk'iyo urebye inyandiko za Hagayi, za Zekariya, abangabo twaranabize na Maraki. Usanga urwandiko rwa Yoweli rwenda gusa na Amosi na Mika na Yesaya, abo nibo bahanuzi ba mbere. Usanga inyandiko yabo iteka ryose ibabwira ngo ariko nimukomeza kwitwara nabi muzabona akaga kari imbere. Amen. Abandikaga mu gihe cy'ubunyagano bo iyo bandika baravuga ngo